Kimwe mu bintu bihangayikishije isi ni ihohoterwa rikorerwa abari n'abategarugori. Aho usanga byibuze umwana w'imyaka 11, 12, 13 kugeza kuri 20 baterwa inda, ugasanga bibiciye hazaza ndetse n'imiryango yabo. Ni muri urwo rwego umuryango uharanira iterambere ry'umugore n'umukobwa binyuze muri sport, Organization of Kigali Women in Sport, akosi ku nkunga ya Kivina Tiri Kivina, wateguye umukino wahuje abari n'abategarugori bo mu karere ka Musanze mu murenge wa Gataraga. Ni umukino wari ugamije gukangurira urubyiruko n'ababyeyi barwo mu kurwanya inda ziterwa abangavu, amakimbirane mu miryango ndetse no guharanira ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye. Ni umukino wahuje Akosi Kabaya na Akosi Gataraga, uba kuri iki cyumweru tariki 26 Nzeri 2023, ubera ku kibuga cya Gataraga. Ni umukino wari witabiriwe n'abayobozi batandukanye barimo umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe uburinganire n'iterambere ry'umuryango, umuyobozi w'umurenge wa Gataraga ndetse n'umuhuzabikorwa w'umuryango wa Akosi. Mbere y'uko umukino utangira, amakipe ari kwishyushya wabonaga ko ari amakipe abiri asa nk'afite intego ebyiri zitandukanye, kuko ikipe ya Akosi Gataraga yari ifite ishyaka ryinshi, ubona ko biteguye umukino ku buryo buhagije. Naho ku ruhande rw'ikipe ya Akosi Kabaya wabonaga ko nta cyizere ikipe yifitiye. Nyuma yaho umukino waje gutangira, maze impande zombi zitangirana ishyaka ryinshi, hariho guhisha ibitego byinshi ku mpande zombi, aho ikipe ya Akosi Gataraga yageragezaga uburyo isatira cyane ikipe ya Akosi Kabaya wabonaga ko itari mu mukino neza. Ibi byaje kwiviramo gutsinda igitego cya mbere, ubwo ikipe ya Akosi Gataraga yabonye amahirwe itera koroneri neza, maze Uwineza Josiane uzwi nka Onana aterekaho umutwe, maze igitego cya mbere kiba kirinje ku ruhande rw'ikipe ya Akosi Gataraga. Mbere ko amakipe ajya kuruhuka kandi, Onana wari wabaye umukinnyi mwiza w'umukino yongeye ashyiramo igitego cya kabiri, maze ikipe ya Akosi Kabaya isa nkaho itsikira, ubona ko icyizere kirangiye. Ibi byaje gutuma igice cya mbere cy'umukino kirangira ari ibitego bibiri ku busa. Mu minota 15 y'akaruhuko, ku mpande zombi amakipe yahawe amabwiriza atandukanye, arimo kwataka cyane ku ruhande rwa Akosi Kabaya yari yamaze gutsindwa igice cya mbere ndetse no gushaka ibitego byinshi. Naho ku ruhande rwa Akosi Gataraga, intego yari iyo gukina yugarira cyane ku rwego rwo kurinda ibyagezweho, ndetse bahabwa na konsinye zo gucishamo bakataka bagashaka ibindi bitego, dore ko babonye ko adiveriseri afite intege nke. Ibi byatumye amakipe yombi agaruka asa nk'ayihagazeho ku mpande zombi, maze igice cya kabiri cy'umukino kirangira nta kipe n'imwe irebye mu izamu ry'iyindi. Byaje gutuma n'ubundi umukino urangira ari ibitego biri ku busa. Nyuma y'umukino, ikipe ya Akosi Gataraga bishimiye intsinzi, bazenguruka ikibuga bakoma amashyi bishimira igikombe bari batwaye. Nyuma yaho abakapiteni baganirije itangazamakuru, maze Nikuze Florentine, kapiteni wa Akosi Kabaya, yari imaze gutsindwa umukino, avuga ko ikibazo cyari ugucika intege, gusa yizeza abafana n'abakunzi b'ikipe ya Akosi Kabaya ko ubutaha bazatsinda. Umukino wacu wari mwiza cyane, usibye ko nyine tujye gutsindwa ibitego bibiri, kuko bibaye ngombwa tudatsinda, ariko ntacyo ni abavandimwe. Ikibazo cyabaye ni uko twagize n'inde byameze nk'aho tujyamo intege nke, ariko twahanyanyaje natwe. Uwineza Josiane, kapiteni wa Akosi Gataraga, yari imaze gutsinda uyu mukino, avuga ko bafite ikipe nziza kandi yitoje neza kurusha ikipe ya Akosi Kabaya, ari nayo mpamvu bayitsinze uyu mukino. Ikintu twabarushije ni uko twewe tuje vuba turitoza, ababo mbese nta nubwo bazaga mu kibuga buriya, mbese ubu twabarushije imyitozo. Igikombe tugituye kubera ko ari umukino wa gishuti, tugituye abaturage bose muri rusange nta kibazo. Mu rwego rwo gushimira ikipe ndetse no gutanga igikombe, abayobozi b'umuryango wa Akosi babanje kuganiriza abakinnyi ndetse n'abari n'abategarugori uruhare rwabo mu kurwanya amakimbirane mu miryango ndetse no guharanira ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye, nk'uko umuyobozi wa Akosi Madame Ikishatse Nema abigarukaho. Murabizi ko Akosi tumaze hafi imyaka igera kuri ine dukorana guharanira kurwanya inda ziterwa abangavu. Muswa ari ikibazo cyugarije igihugu muri rusange, si byo? Yego. Bamwe muri aba bakinnyi bacu barabizi ubukangurambaga dukorana buri munsi. Tuba turwanya ibintu bigera kuri bitatu: kurwanya amakimbirane mu miryango, guharanira ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye, ndetse no kurwanya inda ziterwa abangavu. Kubera ko iyo wataye ishuri wahuye n'ibibazo hirya no hino,
ukagera naho usaba ukiri muto biragoye yuko uzagera kuri za nzozi zawe zose wahoze uroka siko bimeze niba ubyaye uri muto urajya kureba umwana nawe kandi wari ukiri muto wari ugikeneye no kurerwa si byo imishinga yawe yose za nzozi zawe zose uzigeraho nawe ugira igipa reka mvuge gutyo si byo Ku ruhande rw'umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe uburinganire n'iterambere ry'umuryango Madame Silvani avuga ko yishimiye umukino ndetse anashishikariza urubyiruko kwirinda gukoresha nabi ikoranabuhanga by'umwihariko murandasi kuko niho hava ibyaha byinshi bishobora gutera izindi ngaruka zirimo no guterwa inda zitateganijwe mu by'ukuri murandasi cyangwa se ubushakashatsi ushobora gukora ku ikoranabuhanga twifashishije internet cyangwa se murandasi ntabwo ari bibi byose harimo aho dukura amakuru adufasha mu bumenyi cyane cyane nk'abanyeshuri abayobozi ariko kandi hari n'andi makuru aba atagenewe abana muzi neza ko buri mwana aba afite ikigero cye kandi agomba guhabwa ubumenyi n'amakuru ajyanye n'icyo kigero rero turasaba ngo muri iki kiganiro abana bakunda gukoresha murandasi mukoresha telefone muri kumwe n'abakuru banyu mugomba kumenya ko ari amashusho y'urukozasoni atemewe yabivugatseho avugana ziriya poronogarafi ntabwo ku bana zemewe ndetse no ku bantu bakuru burya ntabwo zemewe kuko hari ibyo bihindura mu mitekerereze yacu umuntu akaba yatwarwa na byo kandi ari ingeso mbi ubwo rero ubwo ni bwo butumwa tubahaye mu gihe uri gukoresha ikoranabuhanga ugomba kwirinda amakuru yose ubona yakugusha mu gishuko cyangwa yakugusha mu cyaha cyangwa yakujya kugusha mu gukora ibintu bibi bitajyanye n'indangagaciro zacu z'umuco nyarwanda tugomba kwitandukanya nabyo ugahita ubifunga ukajya mu bindi niba haje ibintu utari wagenewe kurebaho ukamenya ko ibyo bintu bibi bishobora kubira bikakwangiriza ubuzima tuzi neza ko ari abantu bahabwa amakuru cyane cyane nk'abana b'abakobwa n'urubyiruko muri rusange bakubwira bati hano dufite akazi wajya muri murandasi ugashakashaka ukabona abantu bakubwira ngo dushaka akazi bakubwiye ko ugomba kubwira nde ugomba kumenyesha ababyeyi umuntu uri kuvuga ngo ndashaka kuguha akazi cyane cyane ko ari byo bikurura urubyiruko muri iki gihe ikindi cya kabiri zogerezaho ni ikijyanye n'inda ziterwa abangavu babigarutseho muri mikoro mu kanya ariko ntabwo ari ibikino tugiye tugira abana b'abakobwa bagiye babyara igihe kitageze mwagiye mubabona namwe mujya mubabona iwanyu mu midugudu kubyara imburagihe cyangwa kubyara utabiteganije bibikira ubuzima ndetse bikagira n'ingaruka ku gihugu niyo mpamvu tuvuga tuti mwa rubyiruko mwa benshi ni urubyiruko baba abahungu turababwira ngo mureke kwishora mu gukora imibonano mpuzabitsina hakiri kare igihe kitageze haba abakobwa namwe turababwira ngo akenshi nimwe bigiraho ingaruka iyo babyaye iwanyu ahenshi mu miryango batangira kukwita ikirara cyangwa se bakakwita umuntu udafite imico myiza nyamara kandi ushobora kuba warahohotewe ibyo rero abenshi ntibabirebaho wowe uwo bareba ni wowe wabyaye ndetse n'umwana wabyaye akabigiramo ingaruka ibi kandi bishimangirwa n'abari n'abategarugori barimo abakapiteni ku mpande zombi aho bashimangira ko akose yaziye igihe kandi ko biteguye gushyira mu bikorwa ubutumwa babahaye ndetse bagafasha na bamwe mu bakobwa bafite ubwigunge batewe inda zitateganijwe uko turi gufata ubutumwa tukubwereza ku bandi bagenzi bacu hari nk'uwo twana n'ubundi twafatiwe twaganiriye kuri yari afite ikibazo cy'uko bari baramuteye inda ariko mwishe nuko kuba yarabyaye yari yarigunze ari iwabo ariko twajya kumukurayo ubu ngubu turi kumwe ubu ngubu nawe afite ubwisanzure mu bandi ubu ngubu nta kibazo afite ubutumwa nabaha ni uko mbese batwegera nk'uko twitinyutse turi abamama bakatwegera tukabagira inama hasigaye ntibadutinye nk'uko natwe twatinyutse abantu mbese bari gufashwa muri makeya kubera ko babonye ukuntu yitwaraga mu midugudu nyuma yo gutanga ibiganiro ku bitabiriye umukino akosi yatanze igikombe ku ikipe yabaye iya mbere ariyo akosi gataraga
Akosi ni umuryango umaze imyaka ine mu karere ka Musanze ukora imishinga itandukanye harimo kurwanya inda ziterwa abangavu, amakimbirane mu miryango ndetse no guharanira ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye by'umuryango.